Iyo Mana dusenga irakomeye. Ahubwo rero. Ninayitabura guseruka, Imana itabura guseruka. Aleluya, aleluya. Mana ishobora byose, nezerwa, ntizabura abasabu. Amen. Ntizabura ibiki, za views. Amen. Ni ba bantu iyo ugiye gukora kwa Nezerwa barakwakira mu rugo, sibyo? Ntabwo ari nka twa turi tubicano yakamwanya yavuga ngo batanga udushyimbo Amen. ngo n'amandazi n'amacapati. Ya kugira ngo umpe ibyo byose, uzampe umuvinyo ninywe. Basha. Ako ni akarikeri kaba kameze Soma. neza. Soma. Ako sinagusomye, no twazanye sinamusomye. Kubera iki? Njyewe. Kugira ngo tubanze twakire na Delphine, ni umukobwa mwiza cyane. Ubundi Delphine ni muntu ki? Umukobwa mwiza. Watangiye gutereta. Bitwaye Ayo iki? masoso yawe wayakubise nabo muri mazi, watangiye gutereta. Nyamara ariko rero, rega nabanza tubwire Delphine ari muntu ki. Delphine umwe. Abandisheri wa Nzovu. Abandisheri wa Ahubwo Nzovu. rero. Ubwo yasimbuye mama Queen. Njye wasimbuye mama Queen. Nkaba ndisheri wa Nzovu, ahantu hose tuba turi kumwe. Ni inshuti yanjye, turakundana. Arankunda nkamukunda, nkamwubaha akanyubaha. Nyine ibintu byose tukabifatanya. Aho ntuza ngo utinga mama Queen. Ntabwo. Hari inzara kuba yajya imajyagere ko agiye kuri burigade yameneye umuntu ibirahure. Ubu ntibamumanuye. Ese nagukubita? Ubu naruhutse inzara, narutse gukubitwa. Ubushize yigeze kumwita imbavu arazimena. Nizeye ko Delphine ndagukunda, kana kamabukwe nanjye sinzakubabaza, ntabwo nzaguca inyuma ngo njye muri za nda ya Sodoma na hehe na Gashyeke, ni ukuri kw'Imana. Aha, reka nongere mbasuhuze rero nshuti bakunzi ba Emmy Hame Inshuti, nk'uko bisanzwe rero ngira ngo murabimenyere ko tugomba kwizihirwa, kuko mumaze kumenyera ko ikiganiro Nezerwa tubatumira abatumirwa bagiye batandukanye, maze bakaza koko bakatwizihira, maze tugataramana bya nyabyo. Ngira ngo murabibona iburyo bwanjye hari umusore mwiza cyane, inzovu y'imirindi, ngira ngo Cyakora murimo muramubona, ntacyo bayizihiwe. Bahita ngo Nezerwa. Kagira Imana. Ashaka kwa Nezerwa kuko hari utu tubicano tugabura ibishyimbo, amacapati, amandazi, ariko Nezerwa baguha icyo kunywa. Kagira Imana. Ngira ngo murabibona rero ibumoso bwanjye hari umukobwa mwiza cyane, kumureba nabyo bisa no kubaho. Uramutse umurebye uhungiwe n'imvura y'amahindu ntabwo wahumbya, wakwemera akagucoca ugakomeza ukirebera uyu mwiza. Bamwita nde? Mwita Delphine. Adelphine ni umukobwa mwiza cyane. Nzovu, ndabakiriye mu kiganiro Nezerwa kwa Emmy Habinshuti. Urakoze, Nezerwa. Yego. Kwa Emmy Habinshuti. Habinshuti. Icyo nabakundiye, mwakira abatumirwa, simeze nka kamwe nuvuga ngo aka kahita ubicano ngo karagabura, ngo kagabura ibishyimbo bya mikino, ariko mwebwe, ibyo bita Nezerwa, muduha icyo kunywa. Wanezerewe ariko Nzovu. Uyu muvinyu ni mwiza cyane, sibyo? Uyu muvinyu uraheze. Niyo mpamvu nanjye Nezerwa nibwo bwa mbere ndanezerwa, ubutaha nzamusanga. Ubu watangiye kunezerwa. Namaze kunezerwa. Ni uko inzu ibaye ntoya, iza kuba nini twari kubyina. Twari gusirimba. Ariko ubuza ku kantu uranyibutsa. Hari indirimbo bita ngo iyo Mana dusenga irakomeye. Imana itabura guseruka. Kugira ngo tubica Nezerwa Imana. Iyi Nezerwe. Gira. Iyo Mana dusenga irakomeye. Ahubwo rero. Ninayitabura guseruka, Imana itabura guseruka. Aleluya, aleluya. Mana ishobora byose, nezerwa, ntizabura abasabu. Amen. Ntizabura ibiki, za views. Amen. Ni ba bantu iyo ugiye gukora kwa Nezerwa barakwakira mu rugo, sibyo? Ntabwo ari nka twa turi tubicano yakamwanya yavuga ngo batanga udushyimbo Amen. ngo n'amandazi n'amacapati. Ya kugira ngo umpe ibyo byose, uzampe umuvinyo ninywe. Basha. Ako ni akarikeri kaba kameze neza. Soma. Ako sinagusomye, no twazanye sinamusomye. Kubera iki? Njyewe nta mujya nsomana nawe. Ubu ubaye igisambo ugeze hasi, ntabwo waba igisambo uraza kudusomya. Ntabwo nabasore. Reka ngufashe. Urugo rwabuzemo iki? Urugo se rubuzemo iki? Rwabuzemo iki koko? Urugo nta kintu rwaburamo. Umva ijambo bita nezerwa. Iyo uje muri uru rugo kuri tubica nitwa nezerwa. Uranezerwa, washaka bakagusasira mu cyumba ukaryama, ejo mu gitondo bakagukubita impamba bitewe n'aho waturutse. Ndagira ngo tubanze twakire na Delphine. Ni umukobwa mwiza cyane. Ubundi Delphine ni mu ntoki. Umukobwa mwiza watangiye gutereta. Bitwaye ayo masoso yawe wakubise nabo muri mazi watangiye gutereta. Nyamara ariko rero rega nabanza tubwire Delphine ari mu ntoki. Delphine umuntu nyine njyewe mu buzima busanzwe ndi umumama, ntabwo ndi umukobwa. Uri umukobwa, uri umumama. Ndi umufiyemeri. Ufite umwana umwe? Umwe. Aba ndi sheri wa Nzovu. Ahubwo yasimbuye mama Queen. Njye wasimbuye mama Queen. Nkaba ndi sheri wa Nzovu, ahantu hose tuba turi kumwe, ni inshuti yanjye turakundana, arankunda nkamukunda, nkamwubaha, akanyubaha, nyine ibintu byose tukabifatanya. Aho ntuza ngo utinga mama Queen. Hari inzara kuba yajya imajyagere ko agiye kuri burigade yameneye umuntu ibirahure, ubu ntibamumanuye. Ese nagukubita? Ubu naruhutse inzara, narutse gukubitwa, ubushize yigeze kumwita imbavu arazimena. Nizeye ko Delphine ndagukunda, kana kamabukwe nanjye sinzakubabaza. Ntabwo nzaguca inyuma ngo njye muri za nda ya Sodoma na hehe na Gashyeke. Ni ukuri kw'Imana, icyo nshaka ni uko uzambyarira hungu na kobwa. Ariko Nzovu, ubu Delphine yakuburije ibintu bijyanye no kujya kubomora. Mva ntabwo akibikora. Ntabwo nkijyayo. Kuva mu kwa munani gutangira sindumva aho yagiye. Nzovu mperutse ko mu minsi ishize mperutse kubona akora ikiganiro ahantu ameze neza, yambaye agakote keza, harya ndeba bari kumwe mu Masandirine. Ni mu Masandirine. Urimo kumusaba imbabazi ugira warize cyane ibintu byakomeye. Banuza ba Nyiramenyo na ba mama Queen n'abandi baramumpugije gukira ngo bakongeye gusubirana n'umugore wanjye. Ariko igihe ntasubirana na Masandirine, Delphine arimo kumuza amarira, izo ndara zindi zandije. Ubu ni uri ku rugo ubu muri ino minsi, ariko Delphine abanza afite ukuntu nawe abikoramo neza ugasanga ikintu cya mbere ni gituma umugabo agukunda ni uko umwubaha ukanamwihanganira. Reka buriya amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, nubwo yaba yayakoze ushobora kubyihangana nyine kuko ari umugabo. Ariko se Nzovu arabasha ubu ngubu ni mubi. Mbasha mu bigeze gute? Icya mbere impamvu avuga ko mbashije nijoro sinjya mu gikoma. Buriya bavuga ngo umugabo wanywa igikoma ntabwo anywa igikoma. Iyo ndyamye mu gitondo nshobora kukinywa, iyo ndyamye ntego ugutwi nkumva ko undi mugabo uza gukoma ukumva igikoma. Buriya nko muri abagore bigurisha, iyo uryamye kuri matora uvuga ati se wa mugabo waryamye na wa mugore uriho aramutse aje wa mugore akamukinga ntiyahita aguhitana. Ntabwo njya nsinzi kwa kundi bavuga ngo ugiye kwiyakabyiza ngo uyambure imyenda yose. Iyo ndi ku ndangamirwa ku ndaya njya niyambura ndarana ipantaro, nibura ninumva ikintu gikubise hanze ndahita ncomoka, arinjira nanjye nirukanse, ahita yinjira nanjye ncomoka. Ubwo bivuze ngo ukora akazi ipantaro iri mu mano. Ubwo se wa mugore ugiye kuraraho azanye n'umugabo aramutse ngwino araje wabyibone. Nakugeze utware. Hari umugabo umwe ni hano Sodoma. Umugabo yagira gute? Yari kumwe n'umugore ko bari barabigambanye. Umugabo yabaga ari munsi y'igitanda. Munsi y'igitanda. Munsi y'igitanda wa mugore wiwe agacyura abagabo. Yacyura abagabo, abagabo kenshi twiyambura ipantaro tukayishyira ku buriri, agahita asaka ya pantaro akavanamo amafaranga yose, akongera agasubira mu ndiri munsi y'igitanda. Rimwe umukobwa yaravuga ati se aya mafaranga ko bahora bayiba ajya hehe? Ajya hehe? Nanjye nzamuvizira. Yaramuvizire nitu ntiyayikora, acungana na wa mutipe. Wa mutipe Yazamuye umutwe gatoya. Iyo nzu yarimo ifuni. Yahise amukubita ifuni. Ahita amwica se? Ntabwo biziho. Yahise apfa. Amaze gupfa. Wa mutipe yahise asohoka vuba yirukanze. Wa mugore se ahuruza ati umugabo yapfuye, ntiyanavuga n'icyo yazize. Abantu baramutabaye. Ariko uvuze icyo kintu kijyanye n'ifuni uranyibutsa hari breaking news irimo kugenda icaracara kuri zino mbuga nkoranyambaga y'umumama nahoze mbona ukuntu biriya bintu wabibonye ute? Mama wese Mama Divine yari umupasiteri. Hari umumama uriya batemye yize ngo muvuze uriya mukobwa hano Rwampara bakubise abatipe babiri bakoresheje intwaro gakondo. Niwe Mama Divine se? Mama Divine. Ako buriya twaziti. Ariko naciye Imana yamurinze ntabwo yapfuye, bagira ngo wenda bamuvutse ubuzima bamwambure, ariko nshimire n'ubuyobozi bwacu bw'umutekano, polisi yacu y'igihugu n'igisirikare cyahise kimutabara, kuko n'inkeragutabara mu gihe bwa mbere nabo bayikubise. Nayo bayitemye. Ariko DBS ibata muri yombi nibwo amakuru nyaheruka. Abo bantu babateye muri yombi. Ubu bantu aka kanya bari mu maboko atari ayabo. Iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ninde ugikoresha intwaro gakondo? Bari bafite imihoro, kuko njyewe nta itubicaho ngira, nta telefone ngira, babinyeretse uwo mukobwa amatara yakagahari nijoro bamufata buke bamukubita arimo gutaka agira gutya. Reka twikomereze tugarukire kwa Adelphine. Adelphine ubundi twaza tuganira bavuga ngo ni umufiyemere afite umwana. Nawe ujya wikorera ku giti cyawe? Gute? Nasuti kwa giti cyiwe. Acuruza imbuto. Oya ndavuga kwa kundi inoza ari ukuntu nyine indobo ikwirwa mu gipimo. Hari kera nibyo ibyanjye bya Manase ngo indobo yakweye igipimo ngo mwahuje urwuya mwagize gute. Kera igigera i Kigali yarabikoraga. Ariko gusanga uyo bazamena amaso abyihorera ashaka ikindi gukora. Gishoro ndagihiga ndakibona. Shaka indi business kandi nayimbeshejeho neza ntacyo nsaba. Gasira yose business. Business azajya baramukubita. Kwarimo abantu bayikora ntibayivemo. Abo ngabo barariye nabi. Bakoze nijoro bakoze ku manywa. Cyokora bari abantu barinze. Nibo bampombe. Ariko ubu ntabwo wagombye kuba ufite nk'indege Nzovu. Gusa Nzovu. Nzovu. Reka imodoka. Iyo tudahura njye nawe, iriya nzu wishyuye n'iriya wari kuzigera ubigeraho na rimwe. Si inama zanjye. Abo arazi kwishyura inzu. Reka usigaye ufite manager. Aba mu nzu 60,000 yishyurira buri kwezi. Manager w'umugore ntagira ngera. Kandi gute? Tubivuge manager w'umugore yampombya byinshi. Nashaka gufata kwaje kwa pura kumanajinga udufaranga twanyikoreye gatatu rya. Oya none ko yaba ari umugore wawe n'ubundi. Nta na manager nge nzagira. Ubundi se ko badutwara. None se buriya kushaka gusubirana Mama Queen buriya nta kuntu yaba manager. Mama Queen koko no kumucinyagurira. Ari mageragere bamufunze yamenye ibirawe by'umuntu amenya ahantu Nzovu yararyamye. None se ufunga niyo ufungura buriya Imana ntiyamutera iteka tukabona aragarutse. Agarutse se umuntu ushaka kukwica basubirana. Mu mategeko yafunzwe baravuga ngo yarwanye bamwimyuye. Bamucike mbabwe amategeko. Gukubita no gukomeretsa ni hagati y'umwaka umwe n'imyaka ibiri. Buriya Mama Queen azagaruka nyuma y'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri. Aha birumvikana, ariko nanone buriya manager w'umugore ufite umugore mwiza ntekereza ko yakumanaginga kandi ibintu bigakunda bikagenda neza. Ngeze umugore wa managinga ndakubwiye ni umugore wa mushuti wanjye Debeni wampaye telefone Pamela se? Pamela managinga. Uzi umugore wa managinga wakimenye uri gukora ku isibo. Kubera iki arabo ngabo bona bakumanaginga rero? Ikibuno ryiza buriya ngiye umugore. Dore ahantu yapfiriye rero nawe. None se ubwo ngubwo ubwo ntiwazajya ukenera no kuwugira? Oya. Nase ko uzamanagingwa n'ibuno. Ega buriya igihe azarimo gucunga ibyo nkora gute na gute uti Nzovu abonye ikiraka muri Bralirwa, abonye ikiraka muri Skol, arimo kumanaginga. Cya kibuno cyose agikata ajya muri kampani n'iyi cyaka tukibona. Reka nibarize gakeya, reka nkubaze gatoya. Iyo bavuze wenda reka tugaruke gatoya, wenda ibyo bya Nzovu reka tube tubisimbutseho gakeya, ubanze utubwire iyo tuvuze umuco nyarwanda hari ikintu wumvamo? Uretse wenda mu buzima busanzwe uku nguku nyine mwe mwamwibereye ku bigezweho, iyo tuvuze umuco nyarwanda hari ikintu ujya wumvamo? Umuco nyarwanda nta kunyara ku muhanda, nta kunyara ku muhanda habugenewe. Tuwaye twazita mu cyata public tuwate waka ku muhanda. Mu kinyarwanda tuwarete ni iki? Tuwarete ni tuwarete ni wese bandikaho inyuguti yawe na c wese. Mu kinyarwanda bavuga ubwiherero, ahantu mu biherero uzaba ugiye kwera, ugiye kwisha kandi ugiye kunya muri toilette. Muri toilette uzaba ugiye kwera gute? Wowe winjira muri toilette ukamanura ipantaro cyangwa ukamanura ijipo ukanya ukagera gute ugahitwa ibintu byose. Urakoze. Uzaba ugiye se kwera gute? Twibwirire rata ni iki wumva uzi mu muco nyarwanda? Arakubwira indangagaciro. Icyo kintu cya mbere mva mu muco nyarwanda, kwambara ukikwiza, ukiyandarika, baramufunze inoze, kudasinda mu ruhame, azi ubwenge. Nibyo numva mu muco nyarwanda, kudasinda mu ruhame, ubundi kwiyandarika no gusinda byose ni ibintu bihamye kuko umuntu yasinze mu ruhame. Ushatse usinze n'undi wakugura inzoga. Oya, usinda mu ruhame ni ukwiyandarika. Ariko uyinywereye ukayisinda nambaye ubusa, njye nasinze nambaye ipantaro n'ishati na boxer, nambaye ijipo. Ahubwo abagore mwebwe iyo mumaze gusinda mu ruhame muheka abana mubacuriza. Ntacyo, reka tuvuge ko ayara ujya ukora isuku. Isuku iwe se nakubona. Urakubura ugeze yagiye no mu rubohero. Urubohero uraruzi? Ndaruzi. Habera iki? Aba udusuna akabaho ibesambi. Barakubwiye. Nyamara Adelphine ashobora kuba ari ukuntu mu ishyamba mukubakisha imisambi, mukajya mu nzu mukarya, mugateka, mukaganira, oya mwamwabi murya kugeza na saa sita. Ibyo mu rubohero mugenda mu gitondo mukaboha, saa sita mukajya kuzana ibiryo, mukubaka inzu, mukinjiramo, mukarya, mukaganira nk'abakobwa bari mu rungano, mukajya mugasubira kuboha. Iyo bavuze buradishawa wumva iki? Buradishawa ibirori bimeze bite? Bari ikirori cy'umuntu cy'abisilamu, mwambaye imyenda y'abisilamu mwikwira. Ubwo baze kuza muri comment batubwire niba mutatubeshye. Ubu ntabwo mubeshye Nzovu. Ako murimo gusubiza uzimo kunuka nk'akanyombo. Ubwo ni ndosozi. Niwe ubyikoreye. Iyo ni inzoga. Murimo gusobanukura. Ubu ni ndosozi. Niwe. Ntabwo ngiye ni apa musozi ni mugufi kuko ntungezeho. Okay, nawe uri mugufi uretse nkawe. Genda umwegereye wumve ko atari ntungezeho kubera yuko ari mugufi ya nkawe. Kuri uyu bamuremure ubungezeho kandi umuntu ni muremure aranyegereye. Buriya afite ukuntu aba arimo agenda abikurikirana neza. Bo Adelphine rero njyewe nubwo turimo tugenda tusa n'abagana ku musozo, ariko nakunze ukuntu muganira neza cyane, nakunze ukuntu muri imfura cyane. Nzovu buriya abavuye gukomera marite yarishizemo, hari mu diaspora uhisemo amagati wazanye karawe kawe nkakongerera. Niyo mpamvu iwacu rero urumva ko ni kwa Marembo atsimbura amariza. Wowe se njyewe iki kamene mene iki umuceri aho yakamene yasiga urugo. Umuceri ndamutse nkumenye inkoko za inkoko zacu zawutoragura. Zikawirira. Aha tugane ku musozo. Twibaze tugane ku musozo. Ariko ni icyo babwira abantu bakunda ubundi Emmy Habinshuti? Emmy mbere yuko tugenda tugana ku musozo. Emmy Habinshuti YouTube channel bita Emmy Habinshuti. Ndabwira inshuti zanjye ndazifite zimukurikirana nka Nzovu, Elephant y'Imirindi. Ndabwira East Africa yose, turashyamo Abarundi, Abatanzania, Abanyakenya, Abagande nikubite irwota amasimbi abantu bari diaspora mbanje kubasuhuza ubahaye yambu nanjye ndabasuhuza cyane gusuhuza mu diaspora bitanze ko wankodesheje inzu ndagukunda inspector. Dusoreze rero kwa Delphine nawe atubwire ntacyo tugera dusoza. Ntabwo ndasoza njyewe. Uracyakomeza. Ngira aba diaspora mukore icyo dushaka kuri Emi Habinshuti. Emi Habinshuti icyo dukeneye ni abasabu. Dukenera kometi na share na mukore no kwiyanzugira kugira ngo amakuru bagegeye. Umunsi wose muzakenera mugiye mwandika reka njye mbabyize ukuri. Nimushaka ko Nzovu ngaruka kuri kwa Emi Habinshuti muzabyandike kuko nimubyandika niho Emi Habinshuti azamakaze. Nimukina ya Kamwana arahari, nimukina G-Taff arahari, kuko nimushaka n'inyombya, nimushaka Messi, nimushaka Mbappe nawe azaza hano kwa Habinshuti Emi, sibyo? Bose nabo tuzabazana, sibyo? Kuko iyi tubicano irashoboye. Washaka amadolari 200,000 angahe barakwishyura. Icyambere nuko bakubona kugira ngo bashimishe inshuti zabo zibakurikirana. Twebwe ntabwo tujya muri politiki, twe turaganira ni ugutebya haba bya bindi imibare cyangwa ibiki akagaruka bayibaye yaba arabuye Nzovu. Ubwo kandi ni nuko dusoza ikiganiro ngira ngo mwabyumvise. Mwari kumwe na MC Rubanguka Nabigwe.